imana itanga n'amahanga itanga ntabwo ari abazimu hari igihe ushaka imana ukayibura pe byajyaga bimbaho nkavuga nti imana yanga ibyaha nshobora kuba ndi umunyabyaha nkaba ntabizi nkongera nkezwa n'ibyo nigeze kwezwa ni nta kindi cyatuma imana inyihorera ariko uretse aka gaterima abanyamasengesho bagira ngo uyu munsi satani yapfuye ngo uyu munsi nishe umuzimu ntabwo abadayimoni bapfa satani ntapfa ntabwo muzamwica buriya hari isengesho umuntu akora akica abazimu twakwikusanya hano nk'abanyamasengesho tuvuga ati abadayimoni baratuzengeje tugiye kubica ibyabo birangire hari igihe imana ikwisha ukayibura mu kuboko kw'ibumoso aho isanzwe ikorera ariko wowe yaravuze ngo iba yihishe mu kuboko kw'iburyo impamvu rero duhora mu ntambara ni uko tubarwanya bakagira gute bagahunga ejo bakongera bakambara imbaraga bakagaruka kugeza igihe yesu azazira rero ingabo imana itanga n'amahanga itanga ntabwo ari abazimu muntege amatwi zaburi nshya yesu ashimwe haleluya haleluya mwaramutse ndashimira imana cyane kubw'uyu mwanya mwiza iduhaye ngo tuganire ijambo ry'imana imana ishimwe ndashimira kandi ubuyobozi bw'itorero bwampaye umwanya mwiza nabwo ngo tuganire ijambo ry'imana n'iby'igiciro cyinshi imana ibahe umugisha kandi hanyuma wenda nakwibwira abashyitsi ngende umukristo wa hano nitwa Bayibaze Monique ndubatse mfite umutware n'abana babiri imana ishimwe reka dusome ijambo ry'imana yashyize ku mutima wanjye ngo tuganire abanje kwibaza icyo turaganira genda ngira amagambo ntekereza ko twaganiraho ku munsi nabimenyeyeho ko nzigisha ariko numva imana ikomeje kunyemeza aya ngaya ngo abe ariyo tuganira ni amagambo y'imana dusanga turasoma muri yobu igice cya 23 turasoma duhere ku murongo wa 8 tugeze ku wa 10 turagerageza twihutishe bitewe n'aho igihe kigeze yobu igice cya 23 umurongo wa 8 kugeza ku wa 10 umutwe w'amagambo uravuga ngo yobu yifuza gushyikiriza imana amagambo ye twahageze aravuga ngo dore nigira imbere ariko ntihari nasubiza inyuma nkayibura mu kuboko kw'ibumoso aho ikorera naho sinyiharuzi yihisha mu kuboko kw'iburyo kugira ngo ntayibona 10 ariko izi nzira nyuramo nimara kungerageza nzavamo meze nk'izahabu imana ishimwe ariko izi nzira nyuramo nimara kungerageza nzavamo haleluya nzavamo meze nk'izahabu twongere dusome muri Yakobo ndagerageza nsomere rimwe kugira ngo twinjire mu ijambo ry'imana nkuko adufashe kurisobanura neza cyane Yakobo igice ni icya mbere umurongo wa 2 andiko Yakobo yandikiye ab'itorero igice cya mbere umurongo wa 2 haravuga ngo bene data mwemere ko ari iby'ibyishimo rwose nimugubwa gitumo n'ibibagerageza bitari bimwe mumenye yuko kugeragezwa ko kwizera kwanyu gutera kwihangana ariko mureke kwihangana gusohoza umurimo wako mubone gutungana rwose mushyitse mutabuzeho na gato amen urumva nasubiramo bene data mwemere ko ari iby'ibyishimo rwose aka kantu mugasurinye rwose nimugubwa gitumo n'ibibagerageza
bitari bimwe. Mumenye yuko kugeragezwa ko kwizera kwanyu gutera kwihangana, ariko mureke kwihangana usoza umurimo wako kugira ngo mubone gutungana rwose mushyitse mutabuzeho na gato. Imana ishimwe. Katsoreza ahangaha hajyanye n'isanganyamatsiko shaka ko tuganiraho muri Yesaya igice cya 43. Niho isanganyamatsiko shaka ko tuganira iri Yesaya 43. Turahera ku murongo wa mbere ngeze ku wa kane. Aravuga ngo ariko noneho Uwiteka wakuremye wowe Yakobo kandi akakubumba wowe Isiraheli. Aravuga ati witinya kuko nagucunguye mu izina rya uruwanje. Nunyura mu mazi nzaba ndi kumwe nawe. Nuca no mu migezi ntizagutembana. Nunyura mu muriro ntuzashya kandi birimo ibyawo ntibizagufata. Kuko ndi Uwiteka Imana yawe wera wa Isiraheli umukiza wawe. Nagutangiriye Egiputa ho incungu, Etiyopiya ni Seba nahatanze ku bwawe. Murongo wa kane niho ngendereye. Kuko wambereye inkora mutima kandi ukabuwa kubahwa nanjye nkagukunda, nicyo kizatuma nanga ingabo zigapfa ku bwawe n'amahanga nkayatangira ubugingo bwawe. Turacyari imbere yawe Mana, ndacyakwinginga ngo no muri aka kanya tubane, umfashishe ubuntu bwawe n'imbabazi zawe. Ibyo wagambire kuduha byose ubiduhane n'abera bose mu izina rya Kristo Yesu. Amen. Nshaka ko tuganira ku magambo avuga ku kuba inkora mutima y'Imana. Amen. Amen. Kuko wambereye inkora mutima kandi ukaba umuntu wo kubahwa nkagukunda, ngo iyo mpamvu nzatanga ingabo zipfe ku bwawe n'amahanga nyatangira ubugingo bwawe. Imana ishimwe. Mu buzima busanzwe abantu bagira inshuti, ariko hari n'icyo twita inshuti magara, nimubizi, cyangwa inkora mutima. Amen. Ntabwo ninjira mu buzima busanzwe uburyo umuntu ashobora kuba inshuti y'inkora mutima y'umuntu, ariko muri makeya biterwa n'uburyo yamwitwayeho. Nagugenda ngo uvuge ngo kana ndagukunda, rero ndumva nabe inkora mutima ya ushobora kumukunda ariko we ntagukunda. Rero kugira ngo nawe akwiyumvemo ubanza kwiga characters, ukiga imico ye, ukamenya ibyo akunda, ukabihiga, washaka ukabibaza, ukamenya n'ibintu yanga, ukamenya utuntu tumwe na tumwe tugenda tumunezeza, ugahiga uburyo bwose wakora utwo tuntu. Utari inzu bimusaba wa muntu yisanga yaragukunze bitangaje. Ni Imana rero tujye kureba inzira binyuramo. Yesu ashimwe. Haleluya. Imana igira inshuti ariko ikagira n'inkora mutima zayo. Nihuse Yakobo hano yabidusobanuriye, yavuze ijambo nabanje gusoma numva rirankanze, numva sindi kurisobanukirwa. Ni ijambo yavuze ngo bene data mwemere, munkurikiraho, mwemere ko ari iby'ibyishimo rwose. Navuze ngo aka kantu rwose turakagarukaho, ko ari iby'ibyishimo rwose ngo ni mugubwa gitumo. Mugubwa gitumo, murabyumva ibintu bigutunguye? Ngo ni mugubwa gitumo, ngo ni ibintu bibagerageza ngo by'uburyo butari bumwe. Mwemere ko ari iby'ibyishimo rwose. Yepfo aravuga ngo kuko kugeragezwa ko kwizera kwanyu ngo gutera kwihangana. Navuga ngo ariko mwihangane, mureke uko kwihangana gusohoza umurimo wako ngo nikumara kuwusohoza ngo muzatungana rwose mushyitse mutabuzeho na gato. Narasomye ngo mwemere ko ari iby'ibyishi. Mu buzima busanzwe ninde wakwishima wanezerwa aguwe gitumo n'ibintu bimugerageza, ngo kandi n'iby'uburyo butari bumwe? Urumva ari ibyo kwishimira mu buzima busanzwe? Umuntu ahita avuga ati mu ntabare ndarushye ndaremerewe, ariko Yakobo aravuga ngo ni mubyemere. Ngo impamvu mukwiye kubyemera ngo nuko
yihangiye mu yizeye ngo uko kwihangana umurimo kuzakora ngo kuzatuma mutungana rwose mu yandi magambo iyo umuntu agiye muri training cyangwa ari kujya kwiga nubwo kwiga biba bimuvuna pita kana k'imyaka itatu kiga maternelle akabyutsa mu gitondo saa 12 bakuye kubyuka kitegura kujya ku ishuri akabyutsa akabyuka kinanura ubona byakabangamiye navuga nariko byuka kujya ku ishuri kwawe kurema kurarema ubwiza kuri kukuramera ubuzima bw'ejo hazaza nubwo ndi kukujyana bikujenye ariko sindagira impuhwe ngo nkwihorere kubera ko ndi gushaka yuko uko kuruha kwawe uko kunanirwa kwawe ubyuka ufite ibitotsi kuzakuramera hirya imibereho yesu ashimwe paulo yandikira abakorinto mu rwandiko rwa kabiri igice cya kane umurongo wa 16 yaravuze ngo nicyo gituma tudacogora aravuga ngo nubwo umuntu wacu w'imbere w'inyuma asaza aravuga ngo ariko kiriya gihe abasaza ngo uw'imbere we haleluya ngo bari guhinduka mushya hepfo aravuga ngo kuko kubabazwa kwacu kugeragezwa kwacu ku buryo butari bumwe kubabazwa kwacu akwita uko igihwayi ihwayi ngo kwa kanya ka none kwa muri ubu buzima aravuga ngo kuturemera ubwiza bw'iteka ryose ngo kandi bukomeye yari ari kuvuga ngo yabyise igihwayi ihwayi ariko ushyize muri logique utagiye mu mwuka cyangwa ngo usomire indi jambo ry'Imana ntabwo ari igihwayihwayi ubuse gupfakara ni ikintu cyoroshye igihwayihwayi murumva ni ikintu kidafite ireme kiroroshye kubura umwana kiroroshye kubura urugo kiroroshye gukena biroroshye ariko abyita igihwayihwayi mwibuke ijambo numva yararibwiye Abaroma aravuga ngo nuko rero mbonye yuko imibabaro yo muri iki gihe wihaye kuyigereranya n'ubwiza ibiri kurema wasanga idakwiriye na hatoya kugereranywa haleluya mwumvishe impamvu yabyise igihwayi ihwayi yaravuze ngo uku kubabazwa tubabazwa impamvu ari igihwayi ihwayi impamvu kutabara impamvu kudakonta impamvu twita ko ntareme gufite aravuga ngo nuko kuba kurema kurema uko kubabazwa nta nyungu Imana ifite yo kukubabaza ahubwo haleluya ibiri kukuramera ibiri kuguha amaranka uko ubabajwe ukanesha uko yohereje ikigeragezo ukagikubita mu mbaraga z'Imana Yesu akagushyigikira biba biri kongera amapeti biba birimo birarema mu isi y'umwuka baguhishuriye bakakwereka icyo ngicyo umaze kunesha ikiyongereyeho wavuga ngo kweri ni iby'ibyishimo rwose ni ngombwa gituma nibingerageza kuko biba biri kurema ubwiza naje kubabwira ngo mu bwami bw'Imana abantu ntibanganya agaciro uko ugeragezwa uko ugeragezwa ukanesha Prince ugeragezwa ukanesha biba biri kukuremera ubushuti bukomeye mu bwami bw'Imana biba biri kuguhesha agaciro ubugenda wongerwa amaraka mu bwami bw'Imana niyo mpamvu Yakobo yavuze ngo nimubyemere ko ari iby'ibyishimo narese uko umunyeshuri agenda yiga mujya mubona n'umuntu akagira akazi ariko ukabona asubiye kwiga bagira ngo promotion mu kazi izi sibyo Imana ikwigisha rero haleluya ibifite ikintu kindi ikongereyeho mu ijuru basi amen kanihute haleluya twasomye ijambo
Yobu yavuze iyo uraho rero mu kugeragezwa niho twinjiye. Yobu hejuru yavuze ngo uwanyegereza Imana noneho yari amaze gutagangara. Ati kuko umubabaro n'ibiboko ndi gukubitwa biratangaje. Umuntu ho ndi kuniha ntabwo ungana n'ibiboko ndi gukubitwa. Nageze aho ntagishoboye kubisobanura. Aravuga ngo uwashyikiriza Imana nanjye nkuzuza akanwa kanjye amagambo yo kuburana. Hepfo rero aravuga ngo dore nigira imbere nibyo twasomye. Nihari. Nasubije inyuma nkayibura. Aravuga ngo mu kuboko kw'ibumoso aho sanzwe nzi ikorera nayibuze. Aravuga ngo ariko yanyihishe mu kuboko kw'iburyo. Hepfo aravuga ngo ari kwinshi inzira nyuramo. Nubwo yanyihishe aravuga ngo hari inshi inzira ndi kunyuramo. Aravuga ngo rero iyo ngiyo nimara kugerageza iyo ngiyo yanyihishe nimara kugerageza aravuga ngo nzavamo meze nk'izahabu. Niyo mpamvu Imana itunga abantu igerageza ibiri kurema ubwiza izaba inyuze mu muriro nibwo irushaho kukayangana. Kansobanure gatoya aho ngaho yoba ikintu yari ari kuvuga. Yaravuze ngo nigira imbere nihari. Nasubize inyuma nkayibura. Aravuga ngo mu kuboko kw'ibumoso aho isanzwe ikorera sinyiharoze. Avuga mu kuboko kw'ibumoso kw'Imana ni ahantu dusanzwe tuzi dushakira Imana tukayibona. Turahaziranye nk'abasenga. Hari igihe uvuga ati iyo natewe n'intambara zikomeye. Nikubita mu yitatu. Avamo cyakemutse. Muzi ko hari n'imisozi bagiye bitirira ibisubizo kuko wagiye ari igihe cyo gutabarwa watabarwa bati ni muri banguka ngo utabare. None se ntawe ujya mu kubanguka ngo bamutabare n'ubundi agakomeza agakataza byamukomeranye. Kavuga ati iyo ugiye mu rusesa imanza Imana ihita izisesa. Hari igihe ugera aho basesereza imanza bikanga. Uti iyo byakaze nsanga umushumba nkamuririra akansengera. Imana igahita ikora. Icyo rero Imana yeretse ishaka kuguhinduriza hawe. Urayibura pe. Gakubita mu yitatu. Kavahita nakubwiye ngo nakubonye. Hari umugabo wigeze kuduha ubuhamya. Atubwira ukuntu yageze aho hantu muri iryo kona. Apfusha. Yakoze agisida acika ukuguru. Umugore we yari atwite inda akuriwe. Muri icyo gihe kiri muri ibyo bibazo by'uko bamuciye ukuguru umugore we arabyara abyaye ahita apfa amusigira uruhinja. Amusigiye uruhinja umugabo umwana akajya murirana ntabera afite ryo kumuha. Yaratubwiye ngo umwana yarandiranye ninjoro nanjye ifite iyo kibazo cy'uko banciye ukuguru nkagera ubwo muhiminwa yanjye akararayo nkagasinzi. Abantu baramuyagira nk'uko muzi tugira uwo muco bakajya baza kumusura bakagukomeza. Ariko abantu ntimuhorana bageraho bakirambirirwa bakajya mu byaha. Umugabo abonye abantu bashize abazanye isukari abazanye udufaranga abonye byose birangiye. Aravuga ati ariko reka njye kureba Imana muri groupe nari nsanzwe nsengeramo. Mbaze ibi bintu biri kumbaho byitwa ngo iki. Ngo aragenda. Agezeyo muzi ko Imana yacu ivuga. Umuhanuzi ajya ku wa mbere Imana ikoze ibi n'ibi iza umubabaro wawe. Imugezeho umuhanuzi arasimbuka ajya no ku wundi. Ati se ubu hari umuntu ubabaye kundusha. Arongera arimuka ajya aho umuhanuzi ari burengere. Umuhanuzi amugezeho ati amen Imana yavuganaga na. Hari igihe ushaka Imana ukayibura pe. Byajyaga bimbaho nkavuga nti Imana yanga ibyaha nshobora kuba ndi umunyabyaha nkaba ntabizi. Nkongera nkezwa n'ibyo nigeze kwezwa ni nta kindi cyatuma Imana inyihorera. Hari igihe Imana ikwisha ukayibura mu kuboko kw'ibumoso aho isanzwe ikorera. Ariko wowe yaravuze ngo iba yihishe mu kuboko kw'iburyo. Aravuga ngo ariko iyo ngiyo izi nzira nyuramo nimara kugerageza nzavamo meze nk'iza. Haleluya. Yesu ashimwe. Nihuta. Nasomye ijambo muri Yesaya. Igice cya 43. Twahereye ku murongo wa mbere. Havuze ngo ariko Uwiteka wakuremye wowe Yakobo kandi akakubumba wowe Isiraheli.
aravuga ngo witinya kuko nagucunguye. Aravuga ngo naguhamagaye mu izina ryawe uruwanjye. Nunyura mu mazi ntazagutembana. Nuca mu muriro ntabwo uzashya kandi n'ibirimi byawe ntibizagufata. Hepfo aravuga ngo kuko nduwera wa Isiraheli umucunguzi wawe. Aravuga ngo nagutangira Egiputa w'icungu. Etiopia ni semba nahatanze kubwawe. Avuga impamvu rero nagendereyeho. Aravuga ngo impamvu nabitanze. Ntabwo uri umuntu woroshye. Aravuga ngo nuko wambereye inkora mutima ngo kandi ukaba umuntu. Haleluya. Ngo kandi ukaba umuntu wo kubaho. Aravuga ngo iyo mpamvu rero niyo izatuma ntanga ingabo zigapfa ku bwawe. Hari indirimbo korari yaririmbye iravuga ngo Yesu ni umutungo ukomeye ngo umuntu woroheje abasha gutunga n'ukomeye akawutunga. Kuba umuntu wo kubahwa mu ijuru ntibijyanye n'uko isi kubona. Haleluya! Haleluya! Nigeze kwigisha iri jambo mbaza nk'uku ndavuga nti se ingabo Imana itanga n'amahanga itanga nizihe? Umuntu atavuga ati naba dayimoni. Ariko uretse akagaterima abanyamasengesho bagira ngo uyu munsi satani yapfuye ngo uyu munsi nishe umuzimu. Ntabwo abadayimoni bapfa, satani ntapfa. Bibiliya iravuga ngo murwanye satani azagira gute? Ntabwo muzamwica. Buriya hari isengesho umuntu akora kica abazimu. Twakwikusanya hano nk'abanyamasengesho tuvuga ati abadayimoni baratuzengeje tugiye kubica ibyabo birangire. Impamvu rero duhora mu ntambara ni uko tubarwanya bakagira gute? Bagahunga. Ejo bakongera bakambara imbaraga bakagaruka kugeza igihe Yesu azazira. Rero ingabo Imana itanga n'amahanga itanga ntabwo ari abazimu. Muntege amatwi. Ingabo Imana ishobora gutanga cyangwa amahanga ni ikintu cyose gifite ubuzima. Imana ishobora gutanga mukimbo cy'inkora mutima. Muzi ko hari umuntu ushobora guhagurukira bitewe n'uburyo abanye n'Imana, bitewe n'agaciro afite mu bwami bw'Imana, ukaba umeze nk'uri kubwira Imana ngo niyo mpamvu mu ntambara mu Rwanda ujye ubanza ucunga uruhande Imana iherereyemo. Ari umuntu uhagurukira ukaba umeze nk'uri kubwira Imana ngo ngwino. Mwana uwo rero ntabwo ari wuze. Inzira mwenyewe. Nimubizi se no mu buzima busanzwe hari igihugu ushotora uvuga ngo aka gahugu kari hasi. Ariko ugahita ubona abandi barahagurutse ukavuga none se ngewe narwanye n'Abanyamerika. Haleluya! Reka mbahe urugero rwo muri Bibiliya. Hari ijambo hano bavuze ngo Etiyopiya ni semba nahatanze ku bwawe. Ntabwo ari ubutaka bw'Abanyetiyopiya yatanze. Hari aho twasomye ngo Imana igabanye inyanja itukura ingabo za Farawo zikarengerwa. Imana yica ifura z'Abanyegiputa mu kimbo cy'Abisiraheli. Egiputa n'ubu biracyariho ariko hari ingabo zatikiriye mu nyanja kubera abantu bari bakurikiye. Naje kubigisha ngo mu binkora mutima z'Imana mushaka kunezeza Imana. Imana igikorwa ku mutima ikakwiyumvamo ku rwego rwo hejuru. Yesu ashimwe. Haleluya. Tsoza kantanga urugero rumwe. Ku nkuru muzi za Saduraka na Meshake na Bedenego. Amen. Haleluya. Ijambo ry'Imana nihuse riravuga ngo nuko barabafata ngo babate mu itanura ry'umuriro. Kubera ko uwo muriro bari basutsemo amavuta bawenyegeje cyane bigeraho ndumva ari Bibiliya nasomye imwe iravuga ngo
banjye ngo babanagemo urumva bari bashatse abasore bari bashatse abasore kabisa mugabo waterura mugenzi we ntabashe kumwinyufura abona agiye kumuta mu muro urumva yari yoroshye arabona ajyaga numva bakunda gukoresha mutubari ngo nababonsa aza kugoterera wari wisajije wanze kwishyura wa mubona ugahita ugutekoramo te nakire wareba igihagararo cye nuko ameze ugahita ubwawe utuze ni nk'abo bari bazanye bibiri navuga ngo bakibajugunyamo ngibiri nibo byarigase byara ese bibafata bibakururiramo abo batayemo baba basi nzatanga ingabo zipfe ku bwawe n'amahanga nzayarekura kubw'umuntu bahagurukiye mwifuze gukora ku mutima w'imana amen navuga ikize kuri Daniyeli ngo bamugambanira kuko umwami yamukundaga bakiraho itegeko ngo bajye basenga umwami Daniyeli ati mfite inshuti yanjye ashobora kubangikanya ngo senge umuntu aranga arasenga abari bamuteze umutego babona aho bamufatira bajya kumurega ngo bamujyana mu rwobo rw'intare ijambo ry'imana ravuga ngo intare ntizamurya murabizi simbyinjiramo buracya rero ngo umwami ajya kumureba aravuga ati bon wabayeho noneho bazane na babandi bakureze twese twese wabona izi ntare zifite ikibazo kuko logikali ntabwo byumvikana ukuntu kamemu umuntu ararana nazo nzatanga ingabo zishe zipe ku bwawe kuko wambereye inkoramutima bibiliya iravuga ngo babaye bakibajugunyamo intare kugira ngo zibereke ko nta mikino ngo ntizatumye barushya banageramo hasi ngo zabasamiye hejuru ngo zibamenagurana n'amagufa yabo kuko wambereye inkoramutima kandi ukaba wakubaho nanjye nkagukunda nicyo kizatuma nanga ingabo zigapfa ku bwawe n'amahanga nkayatangira ubugingo bwawe imana ishimwe urumva twasenga ubundi dusabe shema aza dufashe gusenga imana iduhana umugisha dukomeye imana bashikurira ijambo ryayo imana ishimwe cyane imana ishimwe cyane imana iba yakoze byinshi tutabasha kubara ariko ibikorera babandi bamaze kuba inkoramutima zayo hari abamaze kuba inshuti n'imana kuko ndi kumwe na mwarimu Claude nshobora kumubwira ngo uzi ko nabuze aka kantu hari igihe nshobora gutekereza nkavuga ngo ninde nkabwira nkavuga ngo reka nkabwire Claude namara kukamubwira agafite ubushobozi akagakora ariko hari abantu bamaze kugira imana bagira inshuti neza abo ngabo yabise inkoramutima zayo Yehova yire abatera nkunga bayo bayita ngo ni inkoramutima kuba inkoramutima y'imana birahenda birenze ariko umubwire nkashemu baye nk'inkoramutima ya nyakubahwa nabameze gute se mwese mwashaka kuba inshuti zanjye mwajya munyiyenzaho kandi buri muntu wese agenda akora ibishoboka zose ngo mwambwire neza kandi ntari nyakubahwa ndi inshuti ye mbwira noneho mbaye inshuti y'imana ngo numara kuba inshuti y'imana ubwo uzaba ugeze mu rugero rwo kuvuga ngo imana itanga ingabo nyinshi zipfe ku bwawe ariko rero utaragera muri urwo rwego uracyari hagati muri zone netre hagati ahantu hashobora guhurira satani n'abimana bagahurira aho ngaho kandi ntambara zose urwana rimwe na rimwe ugomba kuzirengera kuko utaragera ku nshuti yawe ngo ikurengere urahari muri iri teraniro wumvise iri jambo rikaba ari ryawe ryazi uyu munsi twebwe ryatuzi uyu munsi kandi imitima yacu iranezerewe niba uhari rero ukaba utarakira Yesu nk'umwami n'umukiza wawe urazamura ikiganza tugusabira umugisha ku Mana tukwingingira Imana kugira ngo Imana yongere ikwakire cyangwa si kwakire bwa mbere nk'umwami uyemere nk'umwami n'umukiza wawe wemere Yesu nk'umwami n'umukiza wawe hanyuma ubugingo bwawe buhinduke ushakashaka uburyo ube inkoramutima y'Imana kuko ni urugendo ntabwo ari ibintu bikorwa umunsi umwe ni ibintu iki gitabo cya Yakobo urwandiko rwa Yakobo narusomye umunsi umwe nkarusoma nk'inshuro nk'eshatu nkaruhuka
ngarusubiramo igice cy'amere nkagira ku cyanyuma ngarusubiramo ku munsi kandi muri iki cyumwe rwishize naragisomye numva nongeye kugisoma bundi bushasha ariko nari ngeze kukubwira ngo nimba uri muri iteraniro ukaba utarakira Yesu nk'umwami n'umukiza wawe aya ni amahirwe ugize yo kumvira ijambo ry'Imana kandi iragushakaho ubushuti noneho niri kugushakaho ubushuti njyamo nshakaho ubushuti bakabubura uriya muntu ukomeye iyo nshakaho ubushuti njyewe nkigira igitangaza zamura ikiganza rimbo hari nta kindi tugusaba no kugusabira ku Mana kugira ngo wiyunge nayo hanyuma ubwingo bwawe bube buzima nawe ube inshuti y'Imana bigere ku rwego ibikubabaza byose bimengwa n'Imana Imana ikabimenya ikakurwanira intambara zawe zose zamura ikiganza nimuriho nta kindi dukora turagusabira gusa ku Mana urahari zamura ikiganza mushiki wacu mwene data hari ahantu wagiye urwagwana abantu bihagarara wihagazeho zamura ikiganza Imana igumukisha mu izina ryacu mushiki wacu Imana igumukisha mu izina rya Yesu haguruka mushiki wa iyi ziri hano nawe ni buhari zamura ikiganza nugira ngo ngwino kwisoko ngari nziza jaugufi wa mutimbi we zakubirenge mukeza agoto murevye Imana ikora kuri ibyo Imana ikora ni bitangaza ashobora kuba ari bwa mbere akandaga ihana kandi kuri we gishobora kuba ari igitangaza gikomeye n'ikimenyetso ku buzima bwe kwaje gusanga Imana wowe ukaba winangiye umutima kandi ari ku nyungu zawe turi kuvuga aya magambo yose ariko reka tureke gutinda niba utumvise birakureba ariko kandi bawumvise ndabizi neza ko na nyuma yahangaje ijambo ry'Imana ari gukurikirana kandi ubugingo bwawe buzabuzima fukama mushiki wacu tugusengera Imana reka nsabe n'ubundi mwarimu Claude nabaze dusenga Imana na mwarimu ndamasaye ngwino Mana data watwe turi mu ijuru mu izina rya Yesu turagushimiye igitondo cy'uyu munsi cy'umugisha mwami tugize amahirwe yo kubona mushiki wacu uteye intambwe yifuze kuba inkora mutima yawe uru rugendo atangiye turabizi neza ko rutoroshe ariko dushobozwa byose na Kristo duha imbaraga reka imbaraga za Kristo zikorera mitima yacu zikorere mu mutima we za zindi bibiri tubwira ko za zindi zazuye Yesu za mbaraga zazuye nizimuzure muri biriya byose yanyuragamo bitandukanye mwami bitumye yumva umutima utsinzwe imbere y'ijambo ryawe mu izina rya Yesu mukiza wacu kuri wa munsi w'iherezo tuzamubone mu bwami bw'Imana turagushimiye mwe kumushoboje guterera intambwe kandi ukoze imirimo n'ibitangaza ku bwa Yesu mwami n'umukiza wacu amen reka nubundi ahaguruke hanyuma urasanga kuri kibuga mushiki wacu hari yarakugira inama urahita ugaruka vuba vuba minota mike uragaruka ku nyungu z'ubugingo bwawe reka dusenge Imana dusengere imitima yacu twese duhagurutse mu nyihanganire duhaguruke minota irashize ariko reka dusenge Imana turagushimiye mu izina rya Yesu turaguhimbaje mitima yacu yifuje kuba inkora mutima zawe ariko dusanze inzira binyuramo kugira ngo umuntu agere kuri urwo rwego nuko abanza kwishimira akanezezwa n'ibimugerageza nubwo rimwe na rimwe biza bidutunguye imitima yacu ikikanga ariko dushobozwa byose na Kristo duha imbaraga izo mbaraga zikorera imitima yacu reka zikorere mu mutima wa buri wese mwami ari abari hano n'abatari hano mwami zibashoboze kwihangana kugira ngo bahagarare badatsindwe n'uburiganya bwa Satani urakoze kuri kumwe natwe ijambo ryawe uriherekeza kandi cyo washatse kuri uyu munsi mwami ugisohoresha umwete wawe ndagushimiye ko twumvise kandi ukoze ibirenze byo tugusaba ku bwa Yesu mwami n'umukiza wacu reka dukomere Imana amashyi mwami Imana kuya amashyi n'impundu dutunge ibiganza mushiki wacu nawe Imana imuhiki buriya turize nyamara turize kera hari agakorasi twajyaga turirimba nuko tukarazi twagiye tugenda ducika kajya kavuga ngo intambara zitabayeho wavuga iki wavuga ko warwanya uruhe rugamba hanyuma hari akandi twajyaga turirimba kavuga ngo hejuru y'imisozi tuzahambarira amaka abantu barimba re hejuru y'imisozi batahazi hejuru y'umusozi uri haba ibintu shaho kandi ni hamakamba baba we makamba ari hejuru y'umusozi kuterera rero nabyo ntugire ngo ni ibintu byoroshye tuzahambara ariko iki rero abari mu kugeragezwa abantu bari ariko igizayo jugunya mana kuraho kandi ni nubwiza birimo kukuremera iki
watuje ukihangana ubundi kimbere haleluya haleluya ubundi mwafashijwe mwafashijwe se reka twongere imana amashyi rwose hanyuma reka duture imana reka duture imana amaturo amaturo duture imana amaturo kwikwiye guturwa utange n'icya 10 worship team ubwo mwagombye kuba mwaje ubundi ntujya tugera hanga mujye mwihuta kuko mugomba kujya mukurikirana gahunda mukaba mwaje rwose utaranabivuga hanyuma natwe tugejuru tubafashe twese tubafashe hanyuma dutura amaturo hanyuma dutanga n'icya 10 hanyuma batayazanye namwe murabona za mpapuro z'umuhondo imbere yanyu naho murayoherezaho bayafite kuri telefone abatayazanye mu ntoki kashi mukamwe afite kuri telefone murakoresha izo mpapuro z'umuhondo hanyuma twese duture imana duture imana turi imana kuko ikwiye guturwa amaturo byo yakoze ni byinshi kandi bibiliya iravuga ngo ntimukaze mu nzu y'imana amaboko masa imana yarakoze byinshi byiza niyo mpamvu dukwiye kuza mu nzu y'imana dufite amaturo yo kuyitura dufite icya 10 n'ibindi byinshi imana yakoze ngaho dufatanye twese kandi nabasabye ngo mugejuru yemwe nabasabye ngo mugejuru tubikore umwanya mutoya hanyuma dusoze iteraniro ryacu rya mbere Oh Ebenezer Mana wa tuza huye Na unifite Umujira kumana Undifite umvugira kumana ni wowe humure y'imitima ikwizeye ni wowe humure y'imitima ikwizeye Akaryoshye ntabwo gahora mwitama nyine ni mwihangane byari biryoshye ariko ni mwihangane twumve n'amatangazo hanyuma dusoze haze nabandi murakoze cyane mukanya turagakomerezaho mu rya kabiri ngaho mutambuke dushyiremo amafaranga y'inyubako abakomeje kubikora Yesu abaho umugisha abatambutse Yesu abaho umugisha ngaho mutebuke mubonye ko duhagarikije abaririmbyi kugira ngo turebe ko twakubahiriza
igihe cyacu mwana Yesu aguha umugisha n'umubyeyi uyaguhaye nawe ahabwa umugisha bene data Imana ibaho umugisha ndabizi mwabiteguye mwana bigambiriye ngaho ni mutera intambwe Yesu abaho umugisha Yesu abaho umugisha Yesu abaho umugisha n'abashyizemo mbere namwe muhabwa umugisha Maestro Yesu aguha umugisha muhabwa umugisha muhabwa umugisha Yesu abaho umugisha ahangaha dushyiramo ayabana muhabo bana bari aho ngaho amafaranga bayazane bigende neza Yesu abaho umugisha Yesu abahe umugisha umugisha mwinshi kuri mwebwe umugisha mwinshi ubagereho Imana dukorera inezezwa nuko tuyikorera tunezerewe kandi iratwitura Yesu abaho umugisha Yesu abaho umugisha Yesu abaho umugisha kuba inkora y'umutima y'Imana no mukwikorana nabyo byo bigaragaza yuko uyikunda nacyo cyaba ikimenyetso cyo kuba inkora y'umutima y'Imana Yesu abaho umugisha abayafite kuri telefone reka namwe tubafashe cyangwa se nabatambutse ariko mufite nandi kuri telefone gukara yo guha Imana reka tubayobore twongere twibukiranye kwa kuri tubigenza ndimo ndabona abafata amatelefone na akanyenyeri 182 akanyenyeri 8 noshyira musha Yesu aguha umugisha akanyenyeri 1 akanyenyeri kode y'inyubako ni 0 7 91 56 ugashyira akanyenyeri ugashyiraho amafaranga ubundi ugakomeza ushyiraho pini amafaranga y'inyubako akabageze ahakwiriye kugera ababikoze mwese Imana ibaho umugisha muvuge ngamena yemwe Imana ibaho umugisha muvuge ngamena na utayafite utagize icyo utanga Yesu agucira inzira reka twibukiranye amatangazo asanzwe tugira hano iminota yacu kugira ngo turebe ko twagerageza kuyubahiriza nubwo igeze hano buri cyumweru tugira amateraniro 3 tugi irya mbere ku cyumweru ritangira saa 1:30 irya kabiri saa 3:45 irya gatatu rigatangira saa 6 tugasoza saa 8 buri wa mbere tugira icyumba cy'amasengesho y'abakristo bose n'abashyitsi baturuka impande zitandukanye atangira saa 2 kugeza saa 10:30 kandi nanone ku wa kane nabwo tugira ikindi cyumba cy'amasengesho y'abakristo bose n'abashyitsi baturuka ahantu hatandukanye turabararitse nayo atangira saa 2 kugeza saa 10:30 ikindi ku wa mbere abagabo barasenga uhere saa 12 z'umugoroba kugeza nka saa 2 bakasenga Imana kugira ngo ikomeze ibashyigikire muri gahunda zabo kuri uyu wa gatatu zone ya Rwampara niyo izaterana saa 11:30 kandi buri wa gatatu urubyiruko rurasenga nimugoroba bakararamo cyangwa bakageza ku masaha akuze runaka kandi ku wa gatatu nanone twigisha abizera bashya cyangwa se abigira inyigisho z'umubatizo bakiriye Yesu Kristo tukabigisha inyigisho shingiro z'ijambo ry'Imana n'imyizerere y'itorero ku wa gatatu saa 9:30 no ku cyumweru nyuma y'iteraniro rya kabiri saa 5:45 kandi buri wa gatanu tugira iteraniro ry'umugoroba ryitwa ijoro ry'impinduka abashyitsi bacu niho turabwira cyane turabararitse haba hari ibihe byiza dutangira saa 11:30 kugeza nka saa 2:30 ubundi tugataha ku wa kane no ku wa gatandatu twigisha abantu gusoma kubara no kwandika abantu baba baracikanywe batagize umugisha wo kwiga uko waba uri kose nta kiguzi tubisabaho ntago twishyuza ahubwo turagufasha kugira ngo nawe ubashe kubimenya ayo niyo matangazo asanzwe tugira ahangaha ku itorero ryacu mu matangazo adasanzwe nuko groupe abera groupe abera ni groupe ihuriramo abantu bose babatijwe ndetse nabo twakiriye baturutse mu yandi matorero rero guhera kubabatijwe mu kwa 12 mu 2021 kugeza ejo bundi mu kwa 9 icyiciro cya nyuma duheruka kubatiza ku cyumweru gitaha ku itariki 19 nyuma y'iteraniro rya kabiri bazagira inama rusange bazayikorera hano hepfo mu rusengero ndashishikariza abantu bari muri ibyo byiciro batajya babyitabira muzabyitabire ni groupe nziza umuyobozi wayo ni Arsene uririmba muri
Gosheni mu byukuri habamo ibikorwa byinshi. Hari igihe tubahamagara abantu bakumva ko ari ugusenga usibye gusenga ariko bakoreramo n'ibikorwa byinshi. Tujya tubasura tukabireba kandi hari n'ibyo bagiye bakorera hangaha turabashimiye. Rero abantu bose babatijwe bakanakirwa muri ibyo byiciro 2021 muri Desembre kugeza ejo bundi bazahure nabo ahangaha hepfo muri sare nyuma y'iteraniro rya kabiri ku cyumweru gitaha. Ikindi twababwira nuko dukomeje gahunda y'amatora, dushimiye ibyiciro bimaze gutora, amakorali yo yararangiye, ubu turi mu byiciro by'amaministeri. Rero reka dusabe muri ubu buryo tubinginga mutwemerere nyuma y'iteraniro rya kabiri icyiciro cy'abagore baraza gutora abayobozi babo, abagabo baraza gutora abayobozi babo, noneho na ministeri yabubatse nabo barahita batora abazaba bayobora. Turabinginze rero, hari uwo twabivuga kumva biragoye ariko byanashoboka yuko wanakwitangira uwo murimo nyuma y'iteno rya kabiri ukaza kubana natwe tugashyiraho abayobozi bazayobora ibyo byiciro. Kandi dushimira n'abasoje izimanda ko byagenze neza by'umwihariko. Ikindi nasabaga Elizabeth ntagende nidusoza ari noteraniro aze hepfo muri ofisi tuvugane. Abandi ndabona ntabahari, turaza kuza kubabwira itangazo rya nyuma. Reka twerekane abageni batangiza umushinga w'ubukwe ubundi. Mwarimu arakoze. Ministeri y'abakuze itumiye ababa muri icyo cyiciro cy'abakuze bose muri ya groupe yitwa urungano yuko bazasenga mu cyumweru gitaha kuwa gatatu. Kuwa gatatu bazasenga kandi amasengesho yabo ntajya arambirana, ni saa tatu saa munani bakaba barabisoje. Kandi turabinginze muzitabire abari muri icyo cyiciro, tuzahita tunabafasha gushyiraho ubuyobozi bw'iyo ministeri. Rero muzaboneke ni kuwa gatatu hano ku rusengero. Reka twerekane mwagiho tukizihiza ibirori by'abavandimwe. Reka twerekane abageni bagiye gutangiza umushinga w'ubukwe. Uwa mbere yitwa Habiyakare Michel, ni umukristo wacu hano ku itorero rya Sejemu. Reka atambuke Habiyakare Michel, ntabwo ari uwo nguwo, ntimugire ngo nigere ishobo. Aratambukana na Murekatete waturutse ku itorero rya Muganza. Murekatete waturutse ku itorero rya Muganza, niba ari Imana reka tuyongere iba itugiriye neza. Habiyakare Michel ni umukristo wacu hano ku itorero rya Sejemu. Murekatete ni umukristo w'itorero ya Muganza, Norvège. Rero dushimiye Imana yuko ibagiriye neza bakagera kuri intambwe bakabatangije umushinga w'ubukwe. Nta byinshi tuvuga uko igihe cyacu cyagiye, ariko baganiriye n'inama mpuzabikorwa, twaganiriye nabo nk'umuco mwiza kandi nk'umuhango w'itorero, ibyagombaga kuzuzwa byose byarabaye. Ndetse banata bara Murekatete ku itoro ryabo bo bamaje no kwerekanwa. Rero cyane igihe cyari kigeze yuko hano iwacu tuberekana. Turashimira Imana ku bwabo. Abitorero murabyemera se? Yewe murabyemera. Imana ibaho umugisha. Ngaho nimutambuke mwisubire mu myanya yanyu. Yesu abaho umugisha. Nta byinshi twongeraho, reka mbasabe muhaguruke dusoze iteranijo. Turabashimiye uburyo mwabaye muri aya materaniro, uzi ukuntu iteraniro rimeze neza mwitabiriye. Turashimira Korali Gosheni, turashimira Hermoni, turashimira Benelship Team kandi mwagerageje kuzinduka. Imana ibahe umugisha. Saa moya n'iminota icumi mwe mutangiye President Worship. Turashimira mwarimu ukomeje kutuyobora amateraniro umwigisha. Turashimira na mwarimu namwe mwese abatanze amaturo, imirimo yose yakurikiye ahangaha, Uwiteka abaha umugisha. Rero icyumweru kizatubere cyiza kandi tuzahahe turonke ubwiza bw'Imana buzabe kuri twebwe indangagaciro yo gukiranuka,
izaturangwe mu byo tuzakora byose. Mana turagushimiye. Wabanye natwe watugiriye neza. Tugushimiye ko ibyo twagusabye twabonye ibirenze. Tugushimiye ijambo ryawe ryiza twumvishije. Tugushimiye imitima yacu yahembutse nta muntu wabaye hano imbere yawe ngataha maramasa uho umugisha abene data kwitanga bakazi imbere yawe kuko bashize mu bikorwa iki jambo rya ridusaba uho umugisha barimbye baririmbye dushimiye protocole ubaho umugisha mana barimo barabikora neza dusabiye umugisha batanze amaturo dusabiye umugisha baririmbye dusabiye umugisha uwariwe wese wagize icyakora dusabiye umugisha aba bacuranzi dusabiye umugisha abari kuri sound ibyakozwe byose tugukomeye amashyi tugushimira yuko byagenze neza twatuye umugisha kuri aba bantu ubwiza bwe buzabane nabo icyumweru cyose uzabarinde mu kazi mu mirimo yabo ya buri munsi uzabarindira abana ku mashuri uzabarinde abazagira ingendo iza hafi n'iza kure uzabahe ibikenewe byose abashaka ibyo kurya uzabitange kundo indirimbo indirimbo yambe yaririmbwe Benamara yumvikana yumvikana mubashu twishimiye twishimiye kumenya ku azuru kundo rw'Imana twishimiye yo twishimiye kumenya ku haleluya azuru kundo Twishimiye yo yo twishimiye kumenya ko hajuru kuno kwima urukundo Thank you.
tukiriwe nitugira abagaragu gatugiza abana mukirimo nitugira abagaragu gatugiza abana atubita atubitsi gasezeranijwe ibintu birakaze. Haleluya.
suri yebuje dirusuki kuryo zina rya Yesu riyebuje dirusuki kuryo zina we zina rya Yesu riyebuje dirusuki kuryo zina rya Yesu zina rya Yesu riyebuje Shubuji kujoha Nibwa butunzi Nibwa butunzi bwo nyine Uwaroheje ashobora gutunga Nibwa butunzi we Nibwa butunzi bwo nyine Uwaroheje ashobora gutunga Cyane gutya Nibwa butunzi Nibwa butunzi bwo nyine uwaroheje ashobora gutunga Nibwa butunzi Nibwa butunzi bwo nyine uwaroheje ashobora gutunga Turimo twese Zina rya Yesu Zina rya Yesu rihebuje Rirushubuki kuryo Nibwa butunzi we Nibwa butunzi bwo nyine uwaroheje ashobora gutunga Nibwa butunzi Nibwa butunzi bwo nyine uwaroheje ashobora gutunga Mana nyagasani we Nibwa butunzi Nibwa butunzi bwo nyine uwaroheje ashobora gutunga Imana ishime Haleluya Imana yacu nishime Eza twaba kuri Kristo tukajya hehe Na handi naho Oba Twamuvaho Twamuvaho tukajahe Kari ukwiriye Twamusiga Twamusiga Tukajana nande Kwariwe buzima Uwa niwe buzima Uwa niwe buzima Ubuzima bwacu we Uwa niwe buzima Uwa niwe buzima we Uwa niwe buzima Uwa niwe buzima Uwa niwe buzima Yalala Twamusiga Twamusiga Tukajana Kwariwe buzima Ariko wamana ushima Waduhaye Kristo Habwa icyubahiro Lazaro Muziko Umunyacyara tunga Kristo N'umunyamujya akamutunga Nabwo Yesu aje ari uwo mu budehe Ntabwo ari igiciro cy'abantu Oya Ta-da-da-da-da-da-da! Yego! Tell me about it! Oh, na Yesu, na Yesu na mahoro, na Yesu na mahoro, na Yesu na diringiro, yokuwaho, twabatufite. Na Yesu, na Yesu na mahoro, na Yesu na rasa! Na Yesu na dirigiro Basa Yokuwaho
ari amahoro na Yesu na zara na Yesu na ah na Yesu na biringiro ya yo kubaho ah oya na biringiro we na biringiro ah yo kubaho twaba tufite reka twisoreze dutahe ariko uyu Yesu akorana no mu kiciro cya mbere no mu cyakane umusaza n'umusore ishigisha n'umwana haleluya ya dirusho muti kujoha zina cha Yesu zina cha Yesu riebu Niru shubuti kujo Alleluia Amen Thank you.
Nabo bahura, nani ngora ne mu rugendo
bageze kunya bidukura bagira ubwoba hari ubwoba ugenizara yo mu butayu ari kwihere zuba gera muri kanari niko baruhu z'ibibazo byo mu rugendo icyo ngicyo ni cyo gishushanyo mbonera uwo nguwo ni umurongo ngenderwaho ntugacigine jye niri kugerageza gushake kure k'inzira watagiye gumyuze tugende ruzagira iherezo mbese uzarurangiza ntiwazambika ikamba yatubwiye yuko mu ijuru tuzaruhuka uwo nguwo ni umurongo ngenderwaho ntugacigine jye niri kugerageza ushake kure k'inzira watagiye gumyuze tugende ruzagira iherezo mbese uzarurangiza ntiwazambika ikamba yatubwiye yuko mu ijuru tuzaruhuka uwo nguwo ni umurongo ngenderwaho ntugacigine jye niri kugerageza ushake kure k'inzira watagiye gumyuze tugende ruzagira iherezo Yesu uzarurangiza ntiwazambika ikamba yatubwiye yuko mu ijuru tuzaruhuka uwo nguwo ni umurongo ngenderwaho yatubwiye yuko mu ijuru tuzaruhuka uwo nguwo ni umurongo ngenderwaho yatubwiye yuko mu ijuru tuzaruhuka uwo nguwo ni umurongo ngenderwaho ntugacigine jye niri kugerageza ushake kure k'inzira watagiye gumyuze tugende ruzagira iherezo Yesu uzarurangiza ntiwazambika ikamba yatubwiye yuko mu ijuru tuzaruhuka uwo nguwo ni umurongo ngenderwaho yatubwiye yuko mu ijuru tuzaruhuka uwo nguwo ni umurongo ngenderwaho bakoraniza
magambo yavuye kumana abandi ba ti oya sito arabavu ngo ni numa nkabandi abandi ba ti siko biri ariko je magambo yavuye kumana ubimbiri oh nakora Mazima, Jesus Cristo, me ver o fatio.